turabasuhuje abari mu Rwanda namwe mudukurikira muri mu bice bitandukanye byo hanze y'u Rwanda twizere ko mumeze neza cyane tubahaye ikaze mu makuru agezweho mu mikino muri amakuru yacu y'imikino turagaruka mu kipe ya Rayon Sport nyuma yuko iyi kipe itakaje amahirwe yo guhatanira igikombe cya shampiyona muri uyu mwaka w'imikino wa 2022-2023 ubwenge n'imbaraga zose babijyanye mu gikombe cy'amahoro abafite umukino ukomeye cyane bagomba gukinamo n'ikipe ya Mukura Victor Sport muri kimwe cya kabiri mu mukino ugomba kubera Huye ikipe ya Rayon Sport yiteguye gukora iyo bwabaga igatwara iki gikombe ariko nanone muri inkubiri yo gutwara igikombe cy'amahoro ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport yagenewe ubutumwa bukomeye cyane tugiye kugarukaho muri amakuru yacu y'imikino aho perezida wa Kiyovu Sport Limited Mvuke Juvenal yayihaye ubutumwa ayifuriza gusezerera ikipe ya Mukura Victor Sport bagahurira ku mukino wa nyuma nanone kandi uyu muyobozi muri Kiyovu Sport yageneye ikipe ya APR FC ubutumwa bukomeye cyane yongera ku yibutsa ko umwaka wabo ugiye kuba impfabusa ni byinshi turabigaruka ku buryo burambuye reka tubibutse gukora ahanditse ijambo subscribe hepfo gato yo video murimo kureba kugira ngo mutajye mucikwa n'amakuru abagezweho mu mikino tuzajya tubagezaho buri munsi Ikipe ya Rayon Sport nyuma yo kubererekera ikipe ya Kiyovu Sport n'ikipe ya APR FC mu rugamba rwo gushaka igikombe cya shampiyona muri uyu mwaka igahungira mu gikombe cy'amahoro dore ubutumwa umuyobozi ukomeye cyane mu kipe ya Kiyovu Sport yageneye ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya APR FC haba mu gikombe cy'amahoro ndetse tuzahura n'ikipe ya APR ikomeye ariko nayo irabizi rekanye ihe message nyihe ubutumwa itangariza rekanye itangariza nta kintu izavanamo Ntakizakuramo ntakizakanya pero y'ibikombe kwari bikombe byo mbibi isezere ari ba president ahura muri kimwe cha kabiri ubwo urugendo rwe ruzagarukira hariye akandi kabazo wavuze ko Rayon Sport uri president wa Kiyovu azagutsinda kugutsinda byaranze no kugikumba ikuyeho iyo nta butumwa wayigenera irasa nitakaye rwose ushyize ku ruhande ubuhanganye na APR Rayon Sport nta butumwa wayigenera reka wenda reka Rayon Sport nyihe ubutumwa nyagasani nsenga ndifuza ko yazampuza na Rayon Sport kuri finale ku gikombe cy'amahoro kayibabazana none ntabwo niyo basaba ko dukina imyaka 5 mpari hariye ntabwo yakora manota 3 bavuze iki ku rugendo muri marwe igikombe cya championnat uyu mwaka na manota 3 asubiza imbaraga abakinyi bari guhatanira iki gikombe cya championnat na manota 3 aha imbaraga abafana na manota 3 aha imbaraga komite kugira ngo ikomeze ishyiremo imbaraga kuri uru rugendo rutoroshye dusigaje nkeka ko narwo rugendo rukomeye dusigaje urugendo rw'imikino ibiri ikomeye umukino tuzakinira kwa Sunrise n'undi tuzakinira Kigali rero ni urugendo rukomeye kuko kugeza ku munsi wa nyuma urwo rugendo ruzaba rugikomeye imbaraga zabonetse kuko gutsindwa uyu mukino cyangwa rezilita mbi zose zari kuboneka kuri uyu mukino wa hano byari guca intege izo ngeri zose nababwiye haba komite haba abafana haba n'abakinnyi muri rusange rero ibyo biradutera imbaraga zo gukomeza guhatana zo kurwana kugira ngo tugere ku munsi wa nyuma igikombe imana niba yarakiduteguriye tuzakibona ni cyumweru kigoye mugiye guteguramo ikipe ya APR Football Club mu gikombe cy'amahoro kirimo no kwitegura nyuma gato umukino wa Sunrise ntabwo umuntu avuga ko biri gusaba imbaraga z'umurengera kurusha izo mwari musanzwe mutukoresha mutegura imikino isanzwe ya shampiyona nta mbaraga z'umurengera dufite abakinnyi bakomeye ku mpande zose yaba abasimbura yaba babanzamo yaba bari hehe dufite abakinnyi bakomeye nashimiye imana ngo nzahure na APR tujurire nifuzaga ubujurire bwanjye kuri APR APR yadutsinze igitego ku munota wa nyuma twayirushije umupira none rero Imana iraduhuje muri kimwe cya kabiri n'ubujurire rero bugiye kuba ngira ngo biraza rezilita zigaragaza tu hanyuma perezida tugarutse muri shampiyona umwaka ushize mwatwe igikombe na APR muri kimwe cya rimwe nabwo byase nk'aho mutakazira imikino ya nyuma y'itatu cyangwa ine kuri ubu noneho uyu mwaka ni kimwe mwigiyeho mwifuza ko mutagongera gukora ku mupira w'amaguru cyane mu Rwanda ni umunsi ku wundi ni isomo ni ishuri twiga ngira ngo umwaka ushize hari icyo byatwigishije twatsinze amakipe akomeye yose ariko amakipe matoya dushyiramo imbaraga nkeya ntabwo navuga ngo dushyiramo imbaraga nkeya ariko ntabwo urebye igikombe twakiburiye ku makipe matoya twakiburiye kuri nkeka ko twakiburiye ku makipe abiri twakiburiye oya espoir byasaga naho byarangiye burya ikipe n'ibikuri imbere uyisaba ngo abandi bagutsindire bisa naho wumva ko bigoranye
rero ikipe igikombe twakiburiye kuri Bugesera no kuri Etoile de l'Est tunganyiriza iwacu kuri regional aho niho twaburiye igikombe rero ibyo byose rero navuze ngo na masomo twiga umunsi kuwundi ayo masomo twarayize rero nyirango ni yari no kudufasha muri ukomeza kwitwara neza gushyiramo imbaraga kugira ngo turebe ko byibuze amasomo hari icyo yadusigira umutoza nako president ntabwo bigoye kujyanira hamwe igikombe cy'amahoro ndetse n'igikombe cya championa kuko umuntu yavuga ko mugiye kujya ku mukino wa APR harimo n'indi mikino ibiri y'igikombe cya championa ntabwo ari imbaraga zigoye ku buryo bamwe banatekereza ko mwaba mwahitamo gukurikira igikombe cya championa wenda kurusha cy'amahoro nababwiye ngo dufite squad ihagije uyu munsi hari ikipe iri gukinira ikigali n'indi iri gukinira hano ni ikipe ikomeye uzarebe bench dufite hariya ukuntu ibikomeye ntabwo nshidikanya ko tudafite abakinnyi bakomeye kuri uru mwanya rero igihe cyose bazitabazwa bose bazagaragaza icyo bashoboye ngeye kuko ntabwo badufite kandi abakinnyi dufite umwanya ku wundi barakomeye kandi biteguye gutanga ibyabo byose kugira ngo hagire icyo basegera kiyovu kuko nabo ni ishema kuri bo bara abakinnyi bose dufite bafite profile zingana kuri amazina aremereye nabo birifuza ko hari icyo basegera Kiyovu nakoze na ubutumwa n'ubuhe ku bakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport mu gihe hasigaye iyi mikino itari myinshi abakunzi ba Kiyovu Sport nabashimiye mbahaye mbakurisha po nabakunze hari ishusho batugaragarije yubona ukuntu bari buze stade haya hose bitanze kuva Kigali bakagera hano ndabashimiye hasigaye rero igihe gitoya ndabasaba gukomeza gushyiramo imbaraga bakaba hafi y'ikipe yabo bakayifasha uko bashoboye intwaro rwose nazo zo kubashimisha zirahari kandi zakomeza kubikora nakoze yuko ikipe y'abafana benshi cyane hano mu Rwanda itsinzwe ku buryo bugayitse n'ikipe ya Gura FC ku munsi wa 28 wa shampiyona icyiciro cya mbere hano mu Rwanda abafana b'ikipe bagatura umujinya kwishimana n'abasore ba Gura FC bari bamaze gutsinda ikipe yabo nyuma y'iyi ntsinzwi umutoza w'ikipe hari ingingo Francis Christian yijeje abafana ko bagiye gukora uko bashoboye kose bakongera kubyuka nyuma yo gutsindwa mu buryo bugayitse ikipe ya Rayon Sport mu Nzove imyitozo iri gukorwa neza ibintu bimeze neza cyane bamwe mu bafana ba Rayon Sport bafite agatubutse basuye abakinnyi barabaganiriza abarimo Prosperi abarimo Rutagengwa Martin abarimo Munyakazi Sadat basuye ikipe ya Rayon Sport baganiriza abakinnyi ko mu gihe bazabasezerera ikipe ya Mukura Victor Sport bakagira ku mukino wa nyuma bazahabwa agahimbaza musiki gatubutse gutaka gahimbaza musiki ntabwo kashyizwe ahagaragara ikipe ya Rayon Sport yari ifite amahirwe yo gutwara ibikombe biri muri uyu mwaka ariko birasa naho igikombe cya championa kugitwara biri kure cyane nk'ukwezi nubwo mu mibare bishoboka ariko ntabwo byashoboka kuko ikipe ya Kiyovu Sport yashyizemo intera y'amanota APR FC ibahitaho niyo mpamvu imbaraga zose bazishyize mu gikombe cy'amahoro ikipe ya Rayon Sport ifite umusozi ukomeye cyane wo kuzamuka imbere y'ikipe ya Mukura Victor Sport ni ikipe yababababaje muri 2018 ubwo yabatwaraga igikombe cy'amahoro ibatsinze kuri penalty ndetse Mukura iba ariyo isohokera igihugu gusa kuri iyi nshuro ikipe ya Rayon Sport n'abakinnyi babo biteguye gutsinda ikipe ya Mukura Victor Sport umutoza w'ikipe ya Rayon Sport hari ingingo Francis Christian yatangaje ko ikipe ya Mukura ari ikipe yabaguye muri championa kuko batigeze bayitsinda mu mikino ibiri yombi banganyije ariko ibyo batakoze mu mikino ya championa biteguye kubikora mu mikino y'igikombe cy'amahoro abasezerera iyi kipe yo mu majyepfo y'u Rwanda ikipe ya Rayon Sport iri kureba uburyo yakwiyunga n'abafana nyuma yo kubabaza ku buryo bukomeye batsindwa umukino bitari byitezwe ko batakazamo amanota y'ingenzi cyane ku gikombe reka dutegereze uko ikipe ya Rayon Sport iri bwitware ku munsi w'ejo imbere y'ikipe ya Mukura Victor Sport uyu mukino turagenda tugarukaho uko amakuru awerekeyeho ari bugende asoka nanone kandi mu ikipe ya Mukura Victor Sport nk'ikipe izakira ikipe ya Rayon Sport kuri uyu wa gatatu iyi kipe yo mu majyepfo y'u Rwanda yamaze gushyira ahagaragara ibiciro byo kwinjira kuri uyu mukino aho yashyize igorora abakunzi bayo ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport kuri uyu wa gatatu tariki ya 10/12/2023 nibwo ikipe ya Mukura Victor Sport iri bwakira ikipe ya Rayon Sport mu mukino ubanza wa kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro ni umukino utegerejwe n'abantu benshi cyane nyuma y'aho aya makipe
yombi aherutse guhurira ku mukino wa nyuma muri 2018 mukura Victory Sport igatsinda ikipe ya Rayon Sport kuri penalty ikegukana n'igikombe. Ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere nibwo ubuyobozi bwa mukura Victory Sport bwashyize hanze ibiciro byo kwinjira kuri uyu mukino. Kwinjira hasanzwe n'amafaranga igihumbi, hafi yaho hatwikiriye ni 2000 muri VIP, ariko mu ntebe zisanzwe ni 3000, naho muri VVIP ni 10,000. Ubundi ukirebera uyu mukino ukomeye cyane. Aya makipe agiye guhura ku nshuro ya gatatu muri uyu mwaka w'imikino, mu gihe inshuro ebyiri ziheruka aya makipe yombi yanganyije. Uburyo bwo kugura itike ni ugukanda akanyenyeri 9 3 9 urwego, ubundi ugakurikiza amabwiriza.